Byo kujya abika inkweto zitarimo rasi, ngiye maze kubirambirwa. Ubundi yajya abwira urwana rwe rukabikora. Nta bitetse. Ndabona wabukereye. Ahubwo se we kuza winanura, habaye iki kandi? Umunaniro. Unanura se uvuye mu cyate? Iyo rero. Ndabona wagakoze. Aha ko wimenyerejwe si ibintu byo kubika inkweto zidafite rasi, ngo ni uko ufite umupagasi? Oya, ntabwo ari ukuvuga ngo ni umupagasi. Ubundi wagiye ubwira ruriya rwana rwawe rukabikora ra? Oya, zaba ari inshingano zawe. Hanyuma se ngenda Ugomba umukozi. kunshyira ku cyangwa. Ariko n'umwana wawe yabikora. Umwana wanjye yabikora, nuko se wowe ugakora iki? Erega nanjye mba nkurikirana ibyo mu gikoni. Yo mu gikoni kazi, azakuzanira umukozi ejo bundi. Ndabona rero uzi kudushyiramo neza, ingana gakorera. Ese ubundi chéri? Karame. Ubundi ruriya rwana wazarujyaniye nyina hano, ruhaba rukora iki? Ese ntabwo ari kwasi? Gusa ariko ntabwo ari kwa nyina, urabizi. Ese njye ntabwo ubona ko dukujije, tugiye kubyara akacu, niko tuzitaho chéri. Ariko nako ni akanjye. Wari uwawe se? Ngiye ntabwo nzabyara uwo nzabyara, ntabwo azaba ari uwawe. Voilà, azaba ari uwanjye, ariko nuriya ni uwanjye. Ariko ndumva njye ndumva uriya mwana mbangamiye, yajya kwa se. Urumva ko Kwa nyina unaniwe. nako ntabwo ari Oya, ntacyo. ukumbangamira. Oya, Ariko nyine nabyumvise. ujya nyine winyumva uko ntavuze. Ntabwo ari ukumbangamira, ariko nyine ngiye mba numva yaba agiye nko gusura nko kwa nyina, igihe cyazagera akazaza. Oya, n'ubundi ajya ajyayo, nubwo wenda atajya ararayo, ajya anyaruka gutya akamarayo nk'isaha Niyo imwe mpamvu cyangwa usigaye abiri. rwumva nabi, narubwira ibintu rwumva ni politike nyina aba yamushyizemo. Mubwira ibyo gukora nabikora akansuzugura. Hanyuma se wowe Kumva ugakora iki? Ko wirwa hano, ko nta kazi ugira, ko wirwa hano, ko ari wowe wakabikoze? Hanyuma Ubu se kugira ngo abe ari we- mworoye, ririya ni itungo noroye ku buryo nta kintu yakora Ntabwo hano. avoma se? Kuba avoma, ariko ntabwo nabwo ubusa ubu nakenera ikindi kintu sinyimutume mu nzu ngo Urenda akinzanire. noneho urenda ngajya ajya mu mashyiga ateke, wowe wicaye aho. Ntabwo yajya mu mashyiga, ariko nanone ntabwo nese reba nk'ubu ngubu wenda nko mu gihe nete yakaba hari n'ibindi akora se, ntabwo yakabaye ashyiramo Ah, arasi muri ibyo izi tubireke, ndumva ari amatiku, ahubwo nzanira utuzi two kunywa mbe. nkweto. Watumye urwara rwawe se ntabwo urubona? Why are you running? Why are you running? Amazi yo kunywa ntabwo wayanzanira? Amazi yo kunywa ibiki? Kumbwiye ko aribyo nshinzwe, we ashinzwe iki muri uru rugo? Ashinzwe kurya gusa. Nagende nawe yakuzanira. Umva sha dewe, asha ntabwo wumva dewusi indani. Ibyo nakubwiye. Ndebera utuzi two kunywa unzanira ubu ngubu. Reka aribyo mubwira, uyu mwana wawe ntabwo yumva. Reba igihe wamuhamagariye. Rwara Ubuse ko yari arimo. Ko yari arimo. Abana b'iki gihe se ko nabo baba batumva? Undi umwana w'iki gihe, cyo wamukorera cyose, umwana wundi ntiwamushimisha. Ariko nawe ayo magambo uteramo ntabwo aba ari meza. Icyo ntiyakiye n'izo ngo atazishyire mu nzu. Voilà, ibyo nakubwiraga, umwana ntabwo asuzugura. Ni uko uhari, ni uko uhari. Si binankorera iyo adahari. Umwana wanjye ko mwizera, njye naribyaye. Njye ubana nawe, ntabwo ari wowe. Ubwo n'agasuzuguro kose agira agakura kuri wowe, niba ari wowe Oya, wamwibyaye. ntagasuzuguro agira. Umwana wundi icyo wamukora cyose ntabwo wamushimisha. Kamba ayo magambo. Amagambo si biki, njye ndarambiwe. Ugomba guhitamo Ushaka umwana. kwahukana? Ugomba guhitamo umwana cyangwa nyina. Nyina we cyangwa nyina w'umwana? Hagati yanjye nawe urahitamo uwo mugumana. Mwese ndabahitamo. Ubwo nyine ngenda ataha. Niba utemera ko umwana ajya kwa nyina, ngenda ataha. Icyo bitwaye se? Ikibazo. Wataha nta kibazo. Umwana wanjye aranyumvira. Ibaze ko hari n'ibyo mubwira ntubyumva, ariko we nabimubwira akabyumva. Wamutegetse kukumvira wenyine ariko. Wese ko wanga kunyumvira. Kirega narakwishakiye. Umva sha dewe, enda hano, ndakirira aho, rekane n'uyu mugore. Mama we, sike warota bucya pe, mbona se izuba ririmo riva cyane. Mama we, mbe nzamye agatebe mbe nicaye, uko umunsi ugenda. Mana, nyamara uri umugabo nubwo atanyumva, byari umwana warambangamiye pe. Uzarota mukuye hano ubundi ngende Croix Rouge kuzajya babyara mbere, ese nabivamo? Ariko madamu, ubuse wakabaye ubikorara. Kubyutse ukubita amakote se, mugabo wanjye, ugiye? Ngiye hano hepfo ku muhanda, ndaje gatoya. Nzanira akagofero mu nzu nshyiremo, ndebe ko nahishe uno musatsi. Nzanira akagofero. Wa mugabo agira umunzani we ntagereranya. Nzanira akagofero. Igihe nakubwira ngo igituma kiriya kigendaro cyawe, ntabwo wumva. Ntabwo ndi umukozi wawe. Muri iki gitondo koko? Iki gitondo nabiraranye kandi naranabibyukanye. Igihe ntabwo naje kuba umukozi wawe muri uru rugo. Ndabona ahubwo ikiruta wataha. Ntabwo ntashye. Ndabona ikiruta wataha. None tugira ngo byari nakubwira ngo nataha, ntabwo ntashye. Ntabwo warusohoke. nshaka guterana amahane nawe. Icyo rero. Mfasha do. Nayikuzanira. Ndahano. Nta karamu kirezwe nkuromba ngo karame. Ndabona uyu mugore sinzi byemereza aho ngaho mu akagofero nibyo. Hano ku muhanda ndaje. Cyokora ugendane nacyo, ntumunsigire mu rugo. Umwana wanjye murapfuye. Ushaka iyo ujya kumusiga. Dore muraba muri kumwe naho kangera hano hepfo ku muhanda ndaje, kandi usigare amahoro. Yego. Urambonera uyu mwana nturamubwira se, mbwira se ngo atumuke agende ajye kwa nyina, ariko ntanyumva. Dawusi wewe, hano tuvugane. Bite byawe ko wari uri mu nzu, urimo gukora iki aya masaha? Abandi bana bavuye gushaka inkwi, bavuye kuvoma, wowe uracyari mu buriri ngo uraryamye. Uri umwana wa perezida, ariko yewe ibintu burimo simbikeneye. Uzashaka iyo ujya niba uzi ko waje kuryama hano. Ngo ajye kuzana amazi apfira mu mubande. Umwana mana arananiye pe. Ngo iki? Aho ngaho harimo ijerekani nisigaye itarimo amazi, kandi umenye ko nshaka gukoropa no kumesa imyenda. Genda vuba kandi utebuke, ndashaka kumesa. Icyiza kijye kuzana amazi, wenda naba nduhutse wo kuguma nkireba mu maso yanjye. Ako kadomora nako gukora iki? Umuntu ungana gutya utwaye litiro ku mugezi, nta soni? Utayishobora se hano waje guteta? Ngaburira ubusasi. Ntabwo naruri pura nk'iyo uri burya, cyangwa iyo so ari burya ntabwo ari yo urya. Ndavuze ngo mupareke arajya kuzana idomora mu nzu yo kuvoma se, nta soni? Ubwo rero kisohokeshwe buriya budomora, nishaka inagutsindeyo ize n'Imana wagwayo, ko na so yanje kugukura hano ngo ugende. Genda kandi utebuke. Yewe, nagenda nimbana nayagejeje hano, nanjye ibyo nshaka biraba bikunze. Se ninde mbona umamagaye? Amwitabe numve. Alo. Alo. Mwese umugabo wawe yari ariyo ko narinjera? Nari ngeze hafi, ni nkaho nahageze. Shanga avayo nta kibazo, ndabona cyagiye inzu yo cyohoheye, nabonye cyambara amagofero kigenda. Ni karibu, ngwino, nta kibazo. Sawa, ndaje, ngeze ku rugi. Sawa. Ese wahageze? Ariko nawe urahihuse. Wari umeze ute? Sha, meze neza, nta kibazo. Ndabangutse. Uratebutse. Ngaho reka nkuzanire agatebe, ariko arahihuse aha, urahihuse pe. Ngani karibu. Umeze ute se? Ndaho. Ese ko wari waranyanze, byagenze bite? Ntabwo nari narakwanze, ahubwo niwe wari waranyanze. Oya reka wa muntu wereka, iyo umuntu afite urugo aba agomba kugenza gake. Nk'ubu se amaze iminsi yirirwa hano ari muri konji, urumva ntabwo nabona ukuntu uhamagara ngo uze. Ariko se kiragendaga kigahera yora? Ah, kiragenda kigaherayo, noneho umugumbonye kitari buragaruke vuba. Ese ubundi ko utampamagaraga nimba cyaragendaga kigahera? Oya, si ubwe ko amaze iminsi ari muri konji, amaze iminsi ari muri konji, yirirwa hano twirwana buri munsi n'urwana rwe tunyotana, ibyo byanantese se. Wawe ngewe nabonye ari n'idage. Cyabyihorere, nanjye wagira ngo nari narahumirije, sinzi uko byagenze. Niko wagira ngo nta n'ubwenge agira. Wowe se urabona ngiye kure nkakubura? Ongera, ongera. Sha aha. Ese ubundi ko ndi kubona hano hasa nk'ahari izuba, twakigira mu nzu? Twigendere n'ubundi soko kitari buze vuba, twigendere. Twegere mu nzu, kizagenda cyangarire mu kazi kitazi ibiri ku Kihorere ko nanjye nkibona. Yanuze ubwo nararwinjiye. Kandi rega uri n'uwanjye. Chérie, turi kumva ari byiza se? Ahubwo chérie, uje muri twigize amazi. Njye nubwo ndi umusaza w'ibogari, umvishe agatuza kanjye se? Chérie, nabyumvishe rega, nta naho uhuriye na kiriya kigabo cyanjye, nta nubwo kinshimisha, nta nubwo kinyura. Uriya ni idage. Nanjye buriya narumiwe wa muntu. Ni idage ahubwo. Ngewe mba nta kintu natazagukorera, nzagukorera buri kimwe. Help me, help me, help me, help me, help me, help me, help me. If they carry me, they go where I don't know. Kandi nakubwiye wa mugabo, noneho baranyica, none ibyanjye bindangiriye we se, noneho ndavuga ngo iki? Uravuga utahiwe harutwika. Utambwira. Ko ntabwo se ko nari nzi ko agiye, nari nzi ko agiye atari bugaruke, njye nari mbizi. Baranyica we! Ubu se rero ndavuga ngo iki? Imana ishobora byose. Noneho uriya mugabo arantaba yinje, nta no kuvuga, aranyishe we! Mana we, baranyica, baranyica. Chérie, mbabarira kubw'amakosa yose nakoze. Ntabwo ariko nari nabiteguye, kandi urabizi ko ntigeze mpanga n'umunsi kuguca inyuma. Chérie, kuri iyi nshuro musabye imbabazi. Chérie, basi ndeba, ndakwinginze ndeba. Chérie, pfukamishije amavi y'umubiri n'ay'umutima, musabye imbabazi mbikuye ku mutima. Kuri iyi nshuro ntabwo bizongera. Chérie, wanyumvishe ko ari njye mugore njyenyine ugukwiriye? Chérie, basi nyumva kuri iyi nshuro, ndakwinginze. Uramutse unyumvishe ukangirira icyizere, nkongera kuba umwe mu bubatse umuryango wawe, ni ukuri sinazongera kukubabaza, kandi n'umwana wawe ndabizi ko namukunda kuruta uko wowe nabikundaga. Chérie, basi nyumva. Ndabizi ko ntari uw'icyizere cyawe, ndabizi ko ntagikwiye kuba uwawe, ariko aka kanya ngusabye imbabazi, mbabarira, ndakwinginze. Chérie. Si ubwo ko Mana, ibi bintu nabikoze ntekereza iki? None n'umugabo wanjye yanze kunyumva, ngo nkurikiye umusaza nawe ntari bunanjyane, none nta n'imbabazi ari bumpe. Si ubundi uyu mugabo twagumana aha, nanyica akamfata utwanjye nigira iwacu.